ni aho ngaho naraye ariko iryo joro Yesu we ryari ijoro ribi ku buzima bwanjye ryari ijoro ry'umubabaro ryari ijoro rikomeye ryari ijoro ry'umwijima umva ijoro ngo ribaruwa riraye gusa numva bakubise ubuhiri mu mutwe mbona ibishya birasimbutse umururatse mu maso uti murambwira ngo uryama hasi uhita wigira mu ijoro barakubita igihe nakavugisha induru nkasenga ni Yesu nyakira barakumbita nakumva nkumva neza ngiye gutaka ni Yesu nyakira barakubita kugeza igihe numvise ngo erega ngo yapfuye ngo yangongo nimuhorahoze akubita guburi bugafata amaboko bugafata imika n'ubuga kuko naryamye gutya bugafata umutwe bugafata umva amahiri barakumbita hari ubuhiri bakubise hano ubu ni uko nateze agatambaro ariko ubundi njya nsokoza ntabwo bigaragara imana yaramfashije haraterana burasatura neza ariko imana irinda ko ubwonko busohoka hano kubera ubuhiri bakubise uretse ko n'ubundi nta bintu by'amoko nagiraga urumva no mu mishakire yanjye ntabyo umugabo wanjye muri ya mishakire yanjye y'ubukristo nshaka umugabo tuzubakana urugo tukajyana mu ijuru nitwe tubaza amoko njya mbona abantu babishyiramo imbaraga baba rero baramuhirika bati tuve imbere baba barinjiye mu nzu iyo imana irahari se twakora iki ngo abantu bubahe imana bayemere bayizere baba barinjiye abinjiriye mu madushe abakase mu bikarima tuwarete abinjiriye muri parafo abinjiriye mu byumba bahirika intebe bahirika ibitanda bahirika ameza garderobe basaka inzu kandi ngo habaga hinjiye baba nubwo uti ngo kagira imana wenda guha miliyoni eshanu ariko ntuvuge ko umubonye akavuga ati izo ni izanjye nawe arapfa iby'isi byose ngo byari ibyawe ubwoba rero bwatuma wikura n'ahantu uri ukabiha nkabwira mutima wanjye humura mutima wanjye humura uri kumwe n'uwaremye ijoro n'isi utegeka ibi byose basaka inzu yari inzu y'ibyumba bibiri na saro basaka inzu barahirika ibintu barasuka inkangara barasoma varize umva barahe nanura ibitanda amamatora batera hejuru nibaza imana nibaza iby'imana biranyobera uretse ko tuzabona mama Yesu ashimwe Yesu ahimbazwe guha ikaze mu izina rya Yesu murakoze cyane umeze neza tumeze neza turashima imana amen buryo tuvuze ngo umuntu ameze neza si uko aba ameze neza ijana ku ijana ahubwo haba harimo no kuvuga ngo nubwo uyu munsi nameze neza ariko ejo bizaba bimeze neza ubundi ugahamya ugatanga ibyiringiro no ku bandi hanyuma njye turaziranye uri umubyeyi wanjye ariko reka duha amahirwe umuntu ubabonye bwa mbere ariko mbere y'uko tumwibwira ndifuza ko duhamagara imana ibane natwe mu kiganiro tujye gukora ahantu twicaye hahindukiye ihema ry'ibonaniro twumva imana binyuze mu butumwa bwiza binyuze mu buhamya tujye kuganira kugira ngo mwuka w'imana abane natwe ni ikaze dusenge hanyuma dutangire karibu mana data wa twese uri mu ijuru mu izina rya kirisito yesu mana y'imbabazi nyinshi mana y'urukundo abanyabwenge bagerageje kuruvuga babura aho barutangira n'aho barugarukiriza baravuga ngo gusa ngo rusumba izuba ngo rusumba ukwezi ngo ndetse ngo nikuzimu rugerayo turagushimira ko natwe twisanze muri urwo rukundo
yo mana we uhimbazwe uhimbazwe ko natwe mu bitekerezo byawe mu mugambi wawe tutarabaho twe twari duhari waraturebaga turagushimiye n'iki gihe turimo ko byose wari warabiteguye tugushimiye umwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuvuge iby'imbaraga zawe twabonye muririmbye yaravuze ngo numara kumwemeraho nk'umukiza Yesu uhamye mu bandi ibyo yagukoreye mwami turagusabye ngo bane natwe muri uyu mwanya dusengeye abatwumva dusengeye abazatwumva dusengeye mwami igihugu cyacu dusengeye isi yose kugira ngo mwami Yesu mugiye nk'iki ngiki utange amagambo yihumure kandi ukomeze imitima y'abababaye gumana natwe muri byose mu izina rya Yesu Amen. Amen. Duhamagaye Imana ngo izibane natwe kandi twizeye neza ko niyo tutarayihamagara ibihari. Ahubwo kubera ko itagirambirwa ko tuyihamagara, turongera tukayitabaza kwa data. Turabizi ko hari ariko ibuka ukomeze ugumane natwe mu mwanya tugiye kumara. Hanyuma mbere yuko dutangira, reka duha amahirwe umuntu babonye bwa mbere. Njyewe uri umubyeyi wanjye turaziranye, ari igihe nshobora kwibagirwa nkibwira ko abandi bantu nabo bakuzi. Ariko mama umuntu utakuzi wamwigira gute umuntu kubonye bwa mbere wamwigira gute ikaze yego nitwa Mukarusanga Philomene nige zina data na mama banyise abantu benshi rero banzi ku izina bitangaza ni izina ryaje genocide irangiye yego Ena yimpamvu ndi hano ko mvuge nyine impamvu z'ibyo bitangaza. Ndi umukristo sengera muri paruwasi Rukurazo. Ariko kino gengera ngo byahindutse. Paruwasi ya Remera itorero rya Rukurazo. Naho nkora umurimo w'Imana. Umubyeyi mfite umutware mfite n'abana numva naba ari ibyo yego tukuzi ubundi nka mama Jado kubera ko umwe mu mugisha Imana yaguhaye w'abana arimo umwana witwa Jado Sinza w'umuririmbyi dukunda cyane ugira impano y'Imana yo kuririmba ngira ngo nituravuga mama Jado abantu baraza guhita babyibuka ko bashobora kuba bakuzi ku iryo zina rya mama Jado hanyuma mama tugwaho ikaze mu kiganiro uyu munsi turi mu minsi ibanziriza iminsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda nabyo turimo mu Rwanda n'inshuti z'u Rwanda dufatanije muri ibihe byo kwibuka nkuko mutubwiye uri umwe mu bantu barokotse Jenoside Imana ishimwe ariko kuyirokoka tugita igitangaza cy'Imana banza ari naho mazina bitangaza yavuye wenda uraza kubitubwira hanyuma turaza gusoza ubuhamya dutanga ihumure ariko tunatanga ubutumwa ndetse no kubwira abantu uburyo imbaraga z'Imana zikora mu buzima bwacu urugendo mama rwari rumeze rute duhereye aho ngaho abantu bagiye barokoka mu buryo butandukanye umuntu arya kubwira umwe undi akakubwira undi ariko urwo rugendo ruba rutandukanye kuri buri wese no kurundi uri umuvuga butumwa ndabizi neza kuri bo byifashishe n'ijambo ry'Imana kugira ngo dukomeze turyoherwe niyo mpamvu njyewe mbaye nigiye ku ruhande kugira ngo abantu bakurikiye iki kiganiro ubundi baganize nanjye ndimo murakoze cyane tubanje mbanje gushimira Imana yabanye nanjye uyu munsi nanjye nkaba ndi mu bantu Imana yongeye imyaka 27 tukiri ku isi barumva ari ibintu bikomeye ku buzima bwanjye barumva ari igitangaza gikomeye bishimiye rero Imana yabigizemo umugambi wayo amen kandi namwe turabashimiye murakoze burya ibonye umuntu gutumira aba yagukunze ntabwo watumira umuntu takunda yego tishimira kuba mwara rero natwe mwara dutekerejeho mukaduhatumira mukaduha ikaze kugira ngo tubwire isi yose yego imbaraga z'Imana
mane baho umugisha amina mane baho umugisha mane bashyigikire muri umurimo yego mufite mane batera inkunga ko mugambiriye ko kwamamaza Yesu kwisi muma aho mutabasha kugera tutabasha kugera mana bashyigikire mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri ibuzurize rwose kandi imana nyine mukorera izabikora mu izina rya Yesu hanyuma rero mbere yuko ntanga ubuhamya nkunda kubanza ijambo ry'imana kubera yuko numva aribyo bimfasha reka dusome ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo igice cya gatanu umurongo wa 13 aravuga ngo muri umunyu w'isi mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki ntacyo ukimaze keretse kuwujugunya hanze abantu bakawukandagira muri umucyo w'isi mudugudu wubatswe mu mpinga y'umusozi ubasha kwihisha ntabakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga ahubwo barishyira ku gitereko bikamurikira abari mu nzu bose abari ku mucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo nibabone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so wo mu ijuru amen amen ntabwo ndaza gusobanura cyane iri jambo ariko Yesu iri ni ijambo Yesu ubwe yivugiye ntabwo ari undi muntu wayamuvugiye nta nubwo ari abandi bavuga butumwa bayavuze ahubwo ni Yesu wivugiye iri jambo abwira abigishwa be yego arababwira ati banumva abibabwira nkabitekereza ariko murabizi ko mwebwe uba ari mwe munyu ari mwe ndeba ari mwe mbona ari mwe mbihaye ubu muri umunyu kandi w'isi ntabwo ari uwo mu rugo gusa ntabwo ari uwo mu mudugudu ntabwo ari uwo mu Rwanda gusa muri umunyu w'isi abantu twaganiriye ejo narababwiye ijambo rivuga ngo cyakora muzahabwa imbaraga iryo naryo ni Yesu warivuze icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira mushobora nibwo muzashobora kuba abagabo bo kumpamya ariko ubundi mu mubiri ntibishoboka Petero se ntiyabanye na Yesu ntuzi ibintu yamukoreye Petero yavuga ati uretse no kugusiga njye ndemerana nagupfire ariko atarahabwa izi mbaraga byabaye amagambo ntabwo rero dushobora kugera kuri ibi bikorwa byose tudafite ziriya mbaraga zidushoboza kuba umunyu n'icyifuzo nahya abatuye isi bose abantu batwumva bose ese urashaka kunezeza imana ese urashaka kubaha imana ese urashaka kuzabana n'imana ese urashaka kuba umukozi w'imana ugomba kuba mbere na mbere izi mbaraga kuko ibigambo by'ababivuga ni benshi batabikora twahuye nabo abantu b'ibigambo bavuga ibigambo badashobora gushyira mu bikorwa bashobora kwigisha ibintu badashobora gushyira mu bikorwa umwami Yesu rero nk'abantu turi kumwe nanjye ndimo atwuzuze izi mbaraga kandi atugira uyu umunyu aduhindura umucyo abantu nibabona imirimo yacu myiza bahimbaza imana imana ibahe umugisha amen ubuhamya bwanjye rero ntangira simbitindamo cyane ariko ntangira mvuga ukuntu nakijijwe sinshobora nubwo wagira ute sinshobora kubikata
ngo nyine utemeye ko mbitangira nakwihorera nawe ugakomeza ibyawe nanjye ubwo mba mfite ibyanjye mba mfite uko mbyumva nakijijwe ndi mutoya muri 79 wari wavutse ekada n'ababyeyi banjye banza bari batarahura batarahura bataramenya ahubwo nanjye nari umwana icyo gihe ariko Yesu ankunda urukundo rukomeye arampamagara ndi muto nta buhamya bw'ibyaha ngira ni ukuvuga ngo narwanye n'abandi bana twagiye kuvuma cyangwa gutashya cyangwa se twatukanye gutyo twadututse twabana cyangwa se twariye twaje dusonje twikora mu nkono mama taratugaburi n'ibyo byaha twiyanaga tukiri no kwa padiri n'ibyo twavugaga hanyuma rero Yesu arampamagara numva ndishimye numva nguwe neza maze gukizwa rero nafashijwe n'amagambo abiri yatumye mbibamo n'ubu nk'abanyibirimo ijambo rya mbere nafashijwe n'uko Yesu yankunze urukundo akaza mu isi akamfira kugira ngo mpabwe ubugingo buhoraho kandi akaba yaragiye kuntegurira ahantu heza mu ijuru ahantu hubakanwa isuku ngo tutarabona hajya twifuza kujya muri ibyo bihugu byo hanze ngo bikomeye bisa neza ariko nabo ngo ahantu Yesu atubikiye ntibarahabona ku isi ntiharabaho ubundi aho twita heza kuba twarabonye ubwo ntiharimo bambwira ijuru hanyuma banambwira ko abantu batazajya mu ijuru bazajya mu muriro mu muriro utazima ngo uzahora waka ngo abantu bazajyamo ntibazapfa nta rupfu ruzaba ruhari ngo bazahura bashya gusa rero icyo gihe cyanjye nakundaga guteka iwacu ninjye wakundaga guteka iwacu babaga bajya mu yindi mirimo yo guhinga nakundaga guteka ngakunda gushya buriya abantu baba mu gikoni barashya cyane bagira bakamenyera umuriro ntibaza ukuntu nk'urutoki nkababara ntibaza ukuntu noneho bazanteramo wese wese noneho ntaranapfa nzahora nigaragura mvuze induru naho imana yamfatiye aya abiri nayo ngenderaho nahise mvuga ntimpereye none nzarwana intambara yose ishoboka ku buryo ntazajya muri uriya muriro bimaze kwifatira umugambi rero satani nawe aravuga ati umva mu bantu mpiga ni wowe yinjiriye muri papa aravuga ati nta mwana wanjye nshobora kujya kwiga muri bara gusengera muri bara abasasi dini ry'abatindi dini ry'abaswa dini ry'injiji dini ry'abakene dini rya badutukaga ibitutsi nashobora kukubwira ariko hari umwuka hari imbaraga z'umwuka wera zikomeye ku buryo nta kintu byari bitubwiye umusaza rero yara kubise nakijwe rimwe na mukuru wanjye ni nabo natwe mama yari yarabyiye turi abakobwa babiri ntiyabyara abandi bana dukirizwa rimwe umusaza duha igiti turakubitwa umwaka urashira turakubitwa uwa kabiri urashira turakubitwa itatu irashira aravuga ati nzabakubita kugeza igihe mubivamo ariko nshimiye imana ko tutabivuyemo umuntu imana yahamagaye iba yamuhamagaye hanyuma ndashimira Yesu waduhaye imbaraga hari igihe njya mbwira abantu ariko ubu uzagera imbere y'imana uvuge ko wabikuwemo n'iki abana nakijwe ntaranapfundura n'amabere nari muto n'ubu nyine nshaje ndi muto ariko noneho ubwo urumva kujya gihugu nari imeze wagira ngo mfite nk'imyaka nk'umunani cyangwa icyenda kandi ubwo mfite nka cumi n'ine ariko turashimira Yesu
ufite imbaraga zituma abantu babiguma. Amen. Ntabwo nzi ukuntu abantu bazisobanura bavuga ko byabananiye, kuko imbaraga zirahari, udufasha arahari, udukomeza arahari. Ukuntu umuntu azavuga ko yabivuyemo rero ubwo sinzi ukuntu azisobanura. Imyaka itatu ishize muzehe aravuga ati abana barananiye, ariko kiba n'igihe Imana burya Bibiliya avuga ngo mureke kwihangana gusoza umurimo wako, cyangwa hahirwa uwihangana ibimugerageza, kuko ngo namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Ni ukuvuga ngo hari igihe Imana ibona ko aho hantu wemewe ikabihagarika. Byose nyine baratubwiye ngo ni amashuri tuba turi kwiga. Rero umusaza araturika, nibuka umunsi wa mbere habaga hakiriho amateraniro y'amajoro, ibitaramo by'amajoro, kubera imirimo tubaga twiriwe mu mirimo nimugoroba kuko tubona akanyaga gusenga. Nibuka umunsi umwe tumubwiye ngo papa tumaze gukaraba nko mu masaha moya, tuti papa uramuke tugiye gusenga. Ati muramuke basha. Yesu we, twagendaga tuguruka muri twari imiyaga twari bato tushima Imana. Ubu se koko Imana irabikoze? Tuzize papa mu rugo tugiye gusenga, icyo tuzaza tumubwire ngo waramutse. Byabaye ibintu bikomeye. Iyo twabaga muri izo ntambara zose dusakiranye nawe mu muhanda, umva yahitaga adusimbuka, ukaburenza umukingo akaba gusimbutse, ukaburenza umuringoti ubwe yagufata, Imana yagutabara, yagwamucika. Nuko yari imiguruko. Ariko ikintu nshaka kukubwira uguzi yuko muri iyo myaka nta murokore winjiraga iwacu. Uwadusuhuzaga hejuru y'umuhanda, kuko tuye munsi y'umuhanda, umuhoro wageraga ku irembo ku muhanda. Uti waramutse Furami agahita afata amabuye, ngo ubwo nta barokore. Yabona atakuzi, yafataga amabuye akabatera. Hari n'igihe twabaga turi mu masengesho mu gitaramo twafatishije. Akazagaha akagira mu rugo, yari umuntu ukomeye, ufite amaresitora, afite amakabari, ubwo baranywaga bakita nka saa tatu z'ijoro, saa saba yataha, saa saba inzoga zigeza, yagira mu rugo yatubura, agahita afata itara. Yari afite itara rihora rihanaguye ry'ikiro kinini cyane, ibyo byabagaho n'uwo mupanga, umva akavuga ati ndabatema nta n'umwe usigara. Akafata inzira no ku rusengero aho twasengeraga, yibwira ko ariho muri twabaga n'umuntu ariho turi, yahagera agasanga twahanishije turimo turabyita, akibaza ahantu aramenera urusengero rw'abandi bikamuyobera, agasubira agateteka dutahe. Ako bakamubona bakajya ku nzugi bati wa musaza aratumara noneho. Bya bintu bikomeye. Ariko ukuntu Yose ashobora byose ni ukuntu byarangiye nawe akijijwe. Ubuhamya bari burebure ngarukira aho ngaho. Nanjye ku mukobwa nkijijwe, dukijijwe, dusengera abatware tuzubakana ingo bakijijwe, kuko navuga Imana uzandinde ko umugabo nagira inkoni za papa nkazajya neza umugabo, ni rwose urugo sinarushobora mbabarira. Rero ni icyo kintu nasengeye Imana iduha, itwubakira ingo, duha abatware, kandi kumwe nakijijwe rimwe na mukuru wanjye twashyingiriwe. Uzi ibintu Imana yadukoreye? Twashyingiriwe umunsi umwe na mukuru wawe, na mukuru wanjye, tuva mu rugo rumwe dutaha mu rundi. Papa yari yakijijwe cyangwa yari atarakizwa ubwo, ahubwo abonye ubukwe bwacu, yabonye imbaraga z'Imana aravuga ati ndemeye. Nari naremye ariko nivi mbonye ikimenyetso niyo, ati iyi niyo. Inkwano barazimuzanira z'abakobwa babiri, ubukwe buraba, barasaba umugeni umwe n'umugabo wundi n'umugabo. Umva haba ibitangaza iwacu, mbese ndi nyirabitangaza. Abasore nabo baragiye babaga hamwe mu kazi kamwe, baragenda bagura ikibanza, bubaka inzu ebyiri zegeranye ziri mu gipangu kimwe, bamwe bakinjira hano abandi bakinjira hariya. Umva Yesu rero nubwo agira igihaka isi ikatubabaza nabwo akabyemera, ariko ajya akora ibitangaza. Ndamwemera, ndamwemera, nagiye mbona ibintu bye nkavuga numva nta muntu ngewe ubu wanshuka, ntacyo wambeshye, nabonye imbaraga z'Imana. Tugira urugo rwiza, nageze mu rugo ngira ngo ngeze mu ijoro, kuko urumva kubana na wa musaza nubwo yari yaraturetse ariko ntibyamushimishaga, yasaga n'umuntu
mbese hari ibintu byinshi ngo zidakijwe zari zifite ingorane nyinshi cyane. Rero kubona umutware yinjira ati madame Marie wiriwe akampobera ntawe na papa yinjira ngo ahobere mama cyangwa na dusuza duhere umukono. Yesu ibintu byiza byo kwa Yesu ariko hari n'ibindi tubikiwe si ibi gusa. Nuko muri icyo gihe rero numva nishimye. Mushyingirwa hari mu wuhe mwaka? Twashyingiwe numva nakijwe 79 twahije muri 79 twamaze imyaka 10 mu bukumi. Nashyingiwe mfite 25 igihe cyacu yari myinshi kuko abakobwa twebwe igihe cyacu cy'icyo gihe bashyingirwaga ku myaka 16 17 18 20 bikararangira ubwo nyine itanu yose yari yo gusenga tuvuge tese Imana nibi nibyo n'uyu nasabye n'uyu nguyu kujya kumva ngo wumve icyo Imana ibivuga hose aracyakijijwe. Nyuma rero muri 89 nibwo twashyingiwe muri 90 nari ibyaye umwana w'imfura ntahari baramwishe muri Jenoside yari afite imyaka inuko. Yego. Ubwo rero Jenoside yabaye mbyaye kabiri uwo mukobwa n'undi musore n'undi muhungu ubu n'umusore witwa Ishimwe Bosco niwe sinza akurikira. Yego. Rero ubwo Habyarimana barapfuye ibintu biba birahindutse ariko twari dufite amakuru y'abantu nk'abantu basenganye hari amakuru twari dufite Imana yatubwiraga ko ibintu bibaye mu Rwanda hisutse abadayimoni b'ubwicanyi bo mu rwego rukomeye Imana reka tubwira ariko hari abo ngiye gucyura. Mwumva ubwo butumwa bwa mbere ko Satani ahagurutse n'umujinya mwinshi nkoresheje iyo jambo ko n'abandi bagiye babitubwira buri wese uko Imana agenda imubwira natangiye kubyumva ari mu muhe mwaka ku buryo mwavuga uti ubutumwa twari tubumaranye igihe iki n'iki tufite nko muri 1983 hariho ubutumwa bwinshi buvuga ibyo bintu intambara amaraso aramenetse Imana ikatubwira ati nimushakire ubwihisho muri jye n'ingiye bwihisho nta Imana yatubwiraga ngo ibintu bizaba mu Rwanda n'umwana batwita azabimenya bizamugiraho ingaruka kandi niko byaje kugenda kuko buriya abanyarwanda bahuye n'ibintu bikomeye byinshi. Rero Imana ikatubwira ngo hari abageni hari abazataha izahugingo ikatubwira ngo hari n'abandi izarinda ariko ngo kubera ko umurimo uri imbere ukomeye ngo izarinda abanyambaraga ngo abanyantege izabacyura kumvaga rero ngewe njya mbwira abantu mu bantu numvaga bagomba gutana numvaga ndi mubwo niyumvagamo ko arije munyantege nke njyavuga niba byaraterwaga na taye yanjye numvaga ntaremereye nk'umuntu ufite imbaraga ariko nyine numva n'ubundi abanza ni Imana ibipima nta muntu wabipima kureba ko Imana gutandukanye n'ukwaca abantu nuko ubwo rero abantu batangira gupfa famiye z'iwacu ntangira kumenya ko bazishe imiryango y'iwacu batangira nyine kwica abatutsi kumva nyine nibo bapfuye ku gasozi gutyo ubwo bigeze mu mwaka byageze nyine twageze nyine Habyarimana yapfuye amaraso yatangiye kumeneka njyewe rero baje ku bitero byaje kundeba kuri 16 z'ukwa kane 16 hanyuma baje ibitero bije umuntu araza arambwira ati hari dusize ibitero inyuma reba ahantu hungira se ndahungiraho urupfu ko Imana yatubwiye ngo arabizi izirindira ku bushake bwayo ngo bayikorere abizabona b'abanyantege nkibi uko bagomba gutaha nijya mu gikunda urupfu rurahari ndavuga ya reka ndebe umugambi w'Imana uko gukomera uko kwihagararaho izo ni za mbaraga ntabwo ari umubiri
mukanya gato rero azije nk'isaha uwo muntu avuye mu rugo mbona igitero kiraje ya kubona mbona bari nk'uko wabona kano kaza gahanda kazamukaga nza nkureba baje iwacu igipangu nk'araruhagaze niho cyari kiri wazamuka gukireba kuje iwacu ndebye iyo mipanga ndebye ayo mahiri ndebye abo bantu bari gusuma mpita ninjira mu nzu da kubita urugi ariko nyine baraje nyine baranjyana tu ariko abaturage batuye umugore ntabwo mu mwica abandi bati iyi ni inzoka ntisigara bati woyu uyu mugore ntabwo mu mutwara umwe agakura ajyana mu nzu undi agakura ajyana hanze ndavuga nimutantanyura nimundeke umuntu ushaka ajyana baranjyana baranshorera ubwo ubwo abantu bakaba baramvugiye abandi bakaba baba bararwanye te murarengera nyenzi murarengera amazina menshi y'ibitutsi bavugaga abari banyigiye ndabazana ariko murirwa mu rwanda mupfa njye imyaka nabanye namwe hari wageza ntunga urutoki bati hoya none se uwo muranshore kuko muri mwari undi mudene ngo mwishyure ngo ya hari wo natutse ngo muzabe imbabazi ngo ya hari uri tugira icyo dupfa muri mwe ngo ntawe ngiyeho munjyanye ni ukunyica nimunyicira ngiyeho ubu nirapfuye ngiye mu ijuru ariko mwebwe nimutihana muzajya mu muriro ngo ya rwose ngo nta nguru kugira ngo tukujyane aho abandi bari ngo ndabwira njye nta muntu ufitanye gahunda nawe mu byo kuri icyo gitero cyanshubijeyo abaturage banze ko kibanyica kinsubizayo bagiye kugiha amafaranga subira mu rugo ariko ubwo nyine ubuhamya bwose ntiwagenda uvuga buri kantu ku kandi ubundi mu by'ukuri twa umugabo wanjye muri ya mishakire yanjye y'ubukristo nshaka umugabo tuzubakana urugo tukajyana mu ijuru nitwe tubaza amoko njya mbona abantu babishyiramo imbaraga nta kintu kirimo nta kintu kirimo imana yakwihereye umugabo ibindi byose ni amagambo ni ibigambo gusa hanyuma rero ubwo nyine igitero cyageze mu rugo yagiye ku kazi ariko ahita aza abibimenya ahita aza ahura nacyo ubwo twari dusubiye mu rugo agiye kubaha amafaranga noneho mbwira imana yesu mbese ndabona bagiye gutanga amafaranga ariko si ubwo urabyemeye tugeze mu rugo bangeje mu rugo umuntu ahita avuga ngo niba muretse umuntu n'amafaranga ariwe yamusigiye nyuma yamusubize amafaranga akaba ari ayo yarayahaye bayasubiza umugabo baragenda tugumaho mu rugo baragenda bica aho hantu rero aho umugabo wanjye yakoraga hari umushinga w'abazungu hari umushinga ikomeye hari abakozi benshi cyane benshi baragenda barabandura barabica nimugoroba rero nko mu masaha nimugoroba baba bamaze kwica baraza aho twe dutuye hari santire baranywa bigeze nka saa yine z'ijoro abantu bose bamaze kuryama nibwo baje iwacu bavuga ati ku manywa batuje wa mugore ko tumwice akajya tumwica nijoro baraza ngo twagiye kumva ngo bakubese urugi urugi ruguye imbere twari arakiri muri saro njyewe nari ndi mu cyumba ndi kuryamisha umwana ndi kumuha ibere nubwo bageze muri saro ndavuga ni bataza bakantemana n'umwana bitambyuka vuba ndambara igitenge ndakenya none nari nyambaye ndambara mfata umupira w'imbeho ndambara noneho rwose nakaba mbi ndazisiga ndavuga ntibura birarangiye ndaza mbasanga muri saro ndabasuhuza ntiwiriwe nawe ntese nawe waje ngo nanjye ngo naje kuko bambwiye se ngo nze kumwe nyine urebe umuntu uteze ntuyu yaje kunyica iyo ngeze aho naho buriya yesu yaravuze ngo ntatanga nk'uko abisi batanga ngo aduhaye amahoro ngo imitima yanyu ngo ntitinze kandi ntihagarare uzi kumva abakinnyi bari muri saro ntitujya no munsi y'igitanda
cyangwa ngo urenge n'idirishya cyangwa ureba hano ureba ko wakwishana ngo yango batakubona ndaza mbasanga muri salo ntabwo izari imbaraga tuzakavuke imbaraga z'Imana iba yaratubike cyagiye turi gusenga cyagiye turi mu yitatu tutarya tutanywa tubwira Imana dusukire ku mbaraga cyagiye ya masengesho yawe haba hari stock haba hari ibintu bibi ari ibintu buri abibitsa hano Imana ibibica abantu bizabana twe muri icyo gihe barahise rero banjyana urumva nta bandi bantu bari bahari hari haje ibintu by'ibisore by'abagabo nka 30 umugabo rero we yari umwe nta kindi yarakoze ariko twari twanaganiriye ndamubwira rero twarabanye iki tubanye twabanye neza urumva twari tubanye imyaka nk'iyi cyangwa itandatu itanu namubwira rero umusengere ntahe neza we kuri gusaba satani imbabazi satani nta mbabazi agira ntaza aguha rwose usengere utuze turebe umugambi w'Imana nta bushobozi ugifite bwo kundinda wowe usengere Imana rero nyine baranjyanye ngenda ndirimbira ndirimbo y'ijana n'umunani ivuga ngo nge ndi umukristo nzahora ndi we mu bihe byose ngeze ku gupfa ariko nakubika ko hari amipanga n'amahiri bigiye kunjyaho nkabwira Yesu nti Yesu imbaraga z'abanye wari ufite ku musaraba imbaraga zatumye udataka imbaraga za uzime rwose uzime turagenda nk'iminota nk'icumi tugera hasi mu kabande hari ikiraro cy'uruzi numva bakubise ubuhiri mu mutwe mbona ibishya birasimbutse umururatse mu maso uti murambwira ngo uryama hasi wahita wigira mu ijoro barakubita nk'igihe nakavugije induru nkasenga ni Yesu nyakira barakumbita nakumva nkumva neza ngiye gutaka ni Yesu nyakira barakubita kugeza igihe numvise ngo erega ngo yapfuye ngo yangongo nimuhorahoze ngo yango yapfuye kandi ngo ntabwo agisamba numva ndabyumvise ndavuga se ko batwigije yuko umukristo agiye gutaha abona amareka wambaye imyenda yera aza kumutwara kaba nawe nabonye ndi mu mubiri se cyangwa napfuye se bimeze bite nsa n'urambura amaso gutya mbona ndaruzi hari ku kwezi numva amaso arareba ndavuga nti sindapfa ariko wenda ndaza gupfa numva baravuze ngo nimukure mujugunye mu ruzi kuri urwo ruzi nyine hari ikiraro cy'ibyuma kirekire bafata amaboko nyine bakurura hasi baranabika kuri bya byuma ndavuga ndagera muri ariya mazi n'ariya mabuye ngeze mu ijoro mu by'ukuri njye ntashaka kwitaya njye ntabwo nageze mbwira Imana ngo ndinde ngo nzagukorere ngo nsenge ngo Mana ngo nundeze ikigihe nzagushimira reka nari nzi ko ndi umunyantege nke kuva ntangiye nkizwe nashaka kubugirwa rero numvaga niba Imana igiye kubuma nta mpamvu zo gusaba ibindi neza amazi nyagwamo amabuye ndamanuka amazi aranjyana ndagenda ngera epfo nyine kure yabo numva birandura mbirandukana nayo gutyo numva ngeze ahantu noneho amazi asandaye numbaye nk'umuntu ugeze nko ku mucanga nsa n'ujya ku ruhande gutya numva ndacyafite ubwenge turi gusema bitewe rwose ko utanjyana uze kuko kuwa ntanze gutanga umubiri wanjye kuko kujya utanjyanye ngo nk'ubugingo ubwo kundekeye muri iyi si ubuse urandetse ngo mbehe kuko ni hehe ho kuba ni hehe rwose ubunzi ndavuga gusa none uze ntuzi ikintu buri kintu cyo gukora mbwira Imana basi mfata utwatsi ngo nurire ndebe ko nava muri ayo mazi reka da ntumva ntakuboko nta ntoki byose byavunaguritse akubitaga uburi bugafata amaboko bugafata ibika n'ubuga kuko naryamye gutya bugafata umutwe bugafata umva ariko ubu namenye yuko nasanze ibintu byose byumvira Imana keretse umuntu niwe unaniye Imana ariko mwaretse tukumvira Imana koko mwaretse tukumvira ibindi byose tuzu
kumvira nta mumaro bifite bifite igihe birangirira ariko dukwiye kumvira imana amahiri barakumbita hari ubuhiri bakumbise hano nuko nateze agatambara ariko ubundi njya nsokoza ntabwo bigaragara imana yaramfashije haraterana burasatura neza ariko imana irinda ku bwonko busohoka hano kubera ubuhiri bakubise umubiri wanjye wari warabaye nk'ahantu kubera amaraso yipfundikiyemo ntiyagira habaye umukara harabaye umukara utuboko twa n'ubundo nyine urabona ni utuntu imana yanyihereye ariko twose twavunaguritse nta kintu kizima cyari gihari ariko navuze ngo ibintu byose byumvira imana keretse umwe n'amazi n'amabuye byose birayumvira rero naje kuva muri urwo ruzi njya kureba abantu njya kwisha ndavuga nongeye kwiyerekana byo uri kuyahura noneho nzamuka umusozi ngenda ngwa mbyuka byari bikiri muri iryo joro nahise mva muri ayo mazi mpita nzamuka umusozi ngishyushye mbese bigishyushye ndagenda ahantu ngiye kurara nsanga bagiye ntabahari numva agakoni bagakinyije ibuye ndagahirika n'ikirenge akugikagwa imbere ni aho ngaho narashye ariko iryo joro yesu we ryari ijoro ribi ku buzima bwanjye ryari ijoro ry'umubabaro ryari ijoro rikomeye ryari ijoro ry'umwijima urumva ko nakaguye mu mazi nyine nabaga twari dutuye hari ahantu ku kibuye mu gisovu ni ahantu hakonja cyane hegereye Nyungwe amazi yaho ugira ngo ni firigo avuye muri firigo neza urumva uko nakayaguyemo imyenda yose yuzuye amazi n'amaraso simfite n'umuntu wo kunkuraho n'umupira cyangwa ngo anyambure ya myenda basi amakenda agashyushye umva ijoro ngo riba ruwariranye gusa Yesu yarahabaye nagumanye na Yesu kuko ubwo hari ahantu byageze neza Satani nawe araza arambwira ati yewe warebye ibintu bagukoreye warebye igitero cyo ku manywa abantu bari bakirimo n'ibintu bavugaga warebye igitero cya nijoro barunaka wababonye kutapfuye se uzabigenza ute numva umutima urambwiye ngo ubwo nyine agiye kukuzanira urwangano n'intambara yo mu mutima numva irindi jwi mu mutima wanjye ngo ariko urabizi ko wowe ugomba kuba witungiye umutima wari muri Kristo Yesu umutima w'imbabazi umutima w'urukundo umutima ubabara batanagusabye n'imbabazi mbwira Satani ariko Satani uranyereka ngo abana bahutubanyishe imyaka nabanye nabo ntawe ntunze urutoki ubinjiyemo babaye abasazi ndabibaza ntese winjiye muri Kayini na Yezabeli si abana babiri bari bavutse mu isi kuri Adamu na Eva noneho se cyari ikibazo cy'abatu n'abatutsi ndayibwira nti uhereye kera waje kwica no kurimbura kugira ngo dutandukanye n'imana rero njyewe nkiri muri uyu mubiri nkiri muri iyi subamo uracyambabaza ariko hari umunsi uzanshakisha umbu ndabibwira ngo kandi umuntu wese wagize uhare ku mubiri wanjye ndamubabaye kuko ibi byose ari we wabikoze nagiye kumva numva ikintu cy'igicu ikintu cy'umwijima cyari kinyorose numva kiragiye numva umucyo uraje numva amahoro araje numva Yesu araje numva Satani amahaye zera aragiye yewe numva mbaye umuntu agakiza twahawe nata igiciro kuba twarahawe Yesu Imana yaduhaye icy'agaciro nubwo iby'isi twabibura nubwo ariko twahawe Yesu w'agaciro w'umumaro kandi Yesu yaduhaye amahoro yaravuze ngo amahoro yanjye azabana nawe numva amahoro ndayakira Imana ishimwe numva amahoro ndayakiriye kuva iryo joro uretse ko n'ubundi nta bintu by'amoko nagiraga urumva no mu mishakire yanjye ntabyo ariko na papa ntabyo yatwigishije
ariko byari biriho byaravugwaga ariko kubera Yesu noneho tumwinjiyemo neza noneho turahubura mu byukuri kuva iryo joro ntago Satani yongeye kuzanira ikintu kitwa moko mu buzima bwanjye nta kibamo uri hari ukuntu abantu bashwana bapfuye akantu runaka gasanzwe nturebe yuko ari na Satani ukazanye ugatugata tuzi ko ari ba runaka abaso batugize gutya abaso badukoreye ibi uzi ko izi ntambara ziba no mu bantu base wazanga no mu bantu baririmba ugasanga no mu bantu ugasanga ibyo bintu biraje ariko uriya ni umugambi wa Shitani cyane umugambi wa Shitani nta kindi nta kindi rero ubwo numva ndaruhutse mbonye amahoro nakomeje kubaho nyine nihishe ariko numva nigomeye n'ugumaniye na Yesu numva mpaye amahoro bakambwa bati hano rero hamaze iminsi havuge kureba ahandi hantu ujya ntawagwerekezaga kamurisho ye n'igicuku genda ugwa mu miringo timubigutu by'amahwa mu biki kabuga uti Yesu ni wenyine njye nawe kugeza igihe ugera aho urara ukabona baremeye baragucumbikiye rwose ngiyeho abantu barancumbikiye abantu barampishe abantu barangaburiye umuntu wemeraga kuguha amazi ye ashyushye akayagushyuhuriza niyo njyewe nakoreshaga nta kinini cyari kiriho nta rushinge habe na parasitamoro twabaga n'ahantu hataba amavuriro ariko Yesu bakaguha utuzi ukagenda ukanda ahantu hose ababara hose hababara bakanda bene hano hose ahantu hose ababara ugakanda rwa cya gisebe kiri aho ugakanda kugira ngo kitazanuka hamwe na Yesu rero na ya mahoro ye yagiye agenda dukiza akomeza kubaho nihishe mu gihe cyagiye kugera rero ahantu ari nihishe umudamu umwe abyongorera mugenzi we baravuga batumu wa mugore ati umurambo we warabuze ati Imana yaramuhishe nk'uko yahishe umurambo wa Mose tidisi kuko ari umuntu w'Imana umugore rero arabyumva tidisi ayumva nawe yakoze akantu gakomeye aterega arahari ati ntabwo yapfuye ati tarahari ntabwo yapfuye atariye ati ndamuhishe ibintu umuntu uyu muntu ureba uyu atari Yesu uba muri we umuntu amaze kumva yuko mpari yahise asezera kandi we ajya kubwira ibitero yuko ati mumaze abantu mwitonda harimo abantu ati wa mugore uzi ko atapfuye atari kwa runaka kandi ngo ubu yabivugaga yumva abwira inshuti nayo kandi iri kuvuga ukuntu nyine Yesu we mbega umuntu disi mbega umuntu we nuba nubana n'abantu jya ubibwira Yesu yewe ubu njyewe numva ngeze igihe cyo gusenga ngasengera isi ngasengera igihugu ngasengera abantu ngasengera imitima y'abantu ngasengera n'inshuti ari inshuti ariko buriya njyewe Imana yampaye n'umwuka w'ubwenge nta n'umuntu tutanabana nubwo waba ufite shitani zimeze gute njyewe turabana uko gufata ukuri ndakumenya nkagufata ukuri nuko mu by'ukuri rero ubwo uwo munsi ibitero biri kwiyegeranya ngo bize undi mukobwa twasenganaga nabo barabyumvise ati babowe titwagize ngo kuko yapfuye none aracyari bajya kujya bamwica aza yiruka abwira wa mugore ati bagiye kuza nawe araza ati nabivuze ati mbabarira ati turagira dute ndavuga ni humura turasenga imana avuga nti mpagaritse aba badayimoni ntibahaguruke ntarava muri iyi nzu ntiye guteza uyu muntu wamisha akaga mana iyo umuntu yaramisha none ugiye kumuteza ibibazo ndahagarika abadayimoni burira utaye kwa kundi nka saa 12 na 40 wareba umuntu ukajinga ni wari we ndasohoka njya kwisha ahandi hantu baje kuza bukeye barambura ariko bamenye nyine ko mpari batangira gukora ikintu cyo kujya birirwa basaka ibigunda n'inzu n'imbwa zihiga mu ntoki no mu bigunda ahantu nihishe no mu mazu bateramo bakaba ahantu tuzamusanga umuntu muhishe azamwica natwe niwe uzamwica urugo rwe narwo dusige turije kandi niko byari bari abantu bari barasoze barabikoraga abantu batangira rero gutinya kumpisha ndavuga rikoze umuntu yaza ati urumva ibintu bari kuvuga uragira ngo kuko
ko ari bazambwire ngo nkwice cyangwa baza kwica umuryango wanjye timbabarira rwose mbabari ndagenda nsenga imande bwari ku Yesu ko nakubwiye ngo njyane mu ijuru kunjyane uno mwisi nkaba mbuza ahantu ubundi umuntu abuza ahantu kira koko nuko nanasengaga nta menshi ndekera mana ariko ibaro irumvise noneho rero naje kubwira umutware wanjye ndabwa ntero mutumaho ni kuba mu bantu nateje abantu nateje ikibazo gikomeye reka ngaruke mu rugo basi wewe warabyemeye nyine ati basi nta kundi ngwino ndagenda njya mu rugo nahamaze nk'ibyumweru nka bibiri ariko wa mwana w'uruhinja nasize agakanguka saa sita saa saba akarira kubera kubura mama akarira akararera akiza mu gitondo badashobora kumunyereka ngo muhe nibere cyangwa nambone bati batamenya kuraha murekarire ntacyo ntazapfa Yesu kubyumva umwana ari nyina none ejo nuko nyine niyo nzi nuko byari bimeze nta kundi byagomba kugenda hashize nk'ibyumweru bibiri rero umugabo umunsi umwe asohotse asanga urugo barugose abantu baruzuye agaruka munsi ati yewe tuzi ko birangiye nibiki atabicanye buzuye hanze sinzi n'igihe bazi nari mu mbaraga zo kwizera zikomeye ndamubwira nti kirazira kikaziririzwa yuko Yesu yakongera kuntanga ntabwo bishoboka uko nuko nabimubwiye nawe abazamuye kwizera arasohoka batiza n'uwo mugore bazaga n'ibindi bizina bibi byose bavugaga aravuga ati si mwe mwamujyanye si mwe mwamukuya mwaramungaruye ngo mumumbaze batumva ari mu nzu turabizi ariko abasubiza baba ariko bamusubiza we yarababwiraga ati si mwe mwamujyanye muramumbaza mwigeze mumungarurira bati ibyo uvuga se ni ibiki ko ari hano mu nzu tubizi niba ari mu nzu ni amahirwe yanyu uri mu byumva nawe oya sinabyumvaga bari bari hanze baba rero baramuhirika bati tuve imbere baba barinjiye mu nzu iyi mana irahari se twakora iki ngo abantu bubahe imana bayemere bayizere baba barinjiye abinjiriye muri mu madushe abakase mu bikari mu tuwarete abinjiriye muri parafo abinjiriye mu byumba bahirika intebe bahirika ibitanda bahirika ameza garderobe basaka inzu kandi ubwo habaga hinjiye baba nubwo uti wo kagira imana wenda guha miliyoni eshanu ariko ntuvuge ko umubonye akavuga ati izo ni izanjye nawe arapfa iby'isi byose ngo byari ibyawe ubwoba rero bwatuma wikura n'ahantu uri ukabiha mbwira nkabwira mutima wanjye humura mutima wanjye humura uri kumwe n'uwari mu ijoro n'isi utegeka ibi byose basaka inzu yari inzu y'ibyumba bibiri na saro basaka inzu barahika ibintu barahika barasuka inkangara barasoma varize umva barahenamira ibitanda amamatora batera hejuru umva nkavuga nti mu by'ukuri niba barahumye niba barabonaga andi kitebo niba barabonaga andi ameza ntabwo nzi ikintu babonaga niba barabonaga andi igikuta byaransize byaranyobeye nuko byagenze baba barambuze bati umugore yarapfuye barasohotse tuze ntitumubuze bati munamubuze bati ahantu hose twasatse umugore turamubuze nawe uri tego se ubundi uriya mugore mwaramwisha aragaruka ubundi abandi mwisha bakagaruka se bari basubiranamo baba barashweshweshwe baba baragiye nsigaraho nibaza imana nibaza iby'imana biranyobera uretse ko tuzabona n'ubugingo ariko no kubana n'imana muri ubu buzima ni iby'agaciro hari ijambo rivuga ngo umuntu utizera imana
nta kintu azahabwa n'umwami Imana. Uko umuntu utizera ngo ameze ngo nk'agati kari mu mazi kagira gatya. Ariko abantu bizera Imana. Ndababwiye ngo mukomeze muyizere. Dukomeze tuyizere, tuyikomeze. Twagize ibyago bikomeye. Ariko kubera imbaraga nabibonyemo. Byaramfashije cyane. Rero ubwo naje gukomeza nyine bazimana ibi bintu byose umpozeho urumva ushaka ko nzaba iki ubundi ni uwuhe mugambi wawe ku buzima bwanjye mbiki iki kintu kindi muntu kindi ntabwo sinzi niba nari nanabigezaho sinzi ariko gusa njya nicara nkayibwira nti njyewe ndakwemera umuntu wese nzashobora nzavuga ko ushoboye byose nzavuga ko ifatika nabibonye muri ibi buzima hari ibintu tubura kavuga ati rwose kuki nsenga Imana nkaba ntaragira inzu kuki nsenga Imana ishobora byose nkaba nakazingira nkaba ndi umushomeri kuki mbaho mu buzima budafatika kandi bibiliya ivuga ngo isi n'ibiyuzuye n'ibyayo ariko reka nkubwire hari abantu bahura n'ibyo bintu bagahita babivamo kandi ngewe ibyo bintu byose Imana yagira nabinyuzamo na nyuma y'icyo gihe ariko mu by'ukuri Imana irahari Imana irakora ibyo ibitangira igihe cyabyo hari n'igihe itazabiguha kandi zaba ari Imana kuwo yarabiguhaye si uko hari ikindi ni urukundo rwayo ariko Imana yaduhaye Yesu akaduha umwuka wera akaba dutegura ubugingo ibyo birahagije ibindi byose yarabiremye baba baturiye ubundi twese dusangiye byaduhaze Imana mbere y'uko iturema ibyuzuye isi byose yarabituremeye cyane ariko bamwe barikubira bakarya bonyine abandi bakaburara nuko nyine isi yacu yubatse ariko Imana yaduhaye Yesu Imana yaduhaye Yesu akaduha umwuka wera akaba tubikira ijuru munyurwe n'ibyo kuko iyi si n'iyi minota mike ntabwo ari imyaka myinshi Imana ishimwe amen nakomeje rero kubaho gutyo ndihisha kuva kuri 16 z'ukwa kane ngiye nagiye hanze ku muhanda 25 z'ukwa munani nari nkihisha nari nkiba mu nzu sinasohoka nabaga mu nzu ariko singe ndenga amarembo niho rero inkotanyi zageze iwacu icyo gihe hanyuma nanjye ndasohoka ariko Imana yari imbwiye iti urugamba ndarurangije ubusohoka nta muntu uzagutunga urutoki ariko uzi kugira ngo ube wari uriho uhigwa ushakishwa mu bigunda mu mazu wicwe gira ute ariko Imana ivuga ngo stop usohoka abantu babicanye bakubone biruke uzi ko nasohotse ubwo nagira nzi ngo kumba na bya bintu bikomeye muri ayo mezi arangiye mezi yose arangiye niho nasohotse mu nzu njya ku rusengero niho bavuze ati se ubu abantu kubera ibintu byambayeho abantu baravuga ati se ubundi niba nanariho ni umuntu niba ataranapfuye ubundi ubwo si ikintu kikirimarima kitabona kitagenda mbese kumbona niciye mu rusengero baravuze bati disi bati basi n'ibitangaza bahita banyita bitangaza naho ngo iryo zina ryaturutse mu by'ukuri rero twabonye Imana wari ugeze aho tubwira ukuntu wasohotse ugahura nabo bakamera nk'abantu urumva nyine natangiye kujya hanze umuntu yankubita amaso agahita yiruka kandi njyewe nasohotse kubera ayo mezi yose nabaga nsenga nabaga nsoma ijambo ry'Imana nabaga ndi mu mavuta ndi gusenga nti Imana ibi bintu n'ibiki bintu ntibizongere uyu mwuka turawutwitse uyu mwuka tuma abanyarwanda bashwana mana tanga agakiza abantu nibakizwe bakwakira noneho nkumva wa muntu amushaka kubwira ati ngwino gusengere wihane
yewe narakubabariye ntacyo nta mutwaro ngufitiye nawe si wowe rwose kera twari dufite agatereme kavuga ati nawe si wowe wabona ibintu mu by'umuntu nawe si wowe kuri nabo ntago bari bo nuko babyakire gutangira gutangira kutarara mu nzu ubwo babona hari umusirikare unshuhuje bati buragiye kuvuga ibintu byose uko byagenze mbese mbona abantu babuze amahoro tubwira Yesu ntimyimura hano hantu ndabona igihe cyo kuba ntacyo bimari ko batemera kwihanda se ngo bakizwe ko barara mu bigunda ngo kubera njyewe urumva njyewe mfashanya nigendera abato yangaha amakuru yose bazayivugire niba barebagaje nari nihishe bambaza ibiki ko nabaga mu nzu nuko nibwo twese twimuka dutura ku Gikongoro ndashaka kukubwira rero ko nyuma y'icyo gihe cyose nakomeje kumva mfite umugambi wo kubaha Imana no gukorera Imana no gukomeza kuyibaza umugambi wayo kuri njye nshaka he nshaka mu biki ibyo sengesho nakomeje kandi mateka ni maremare Imana yagiye inkoresha ibintu byinshi ku butwari vuga butumwa mu magereza abantu bakumva ukuntu bangize nk'ukuntu bababariye bakavuga ati mureke twihane ntibashaka badukatire ntibashaka batugire gute ariko dukize ubugingo abantu baratuye ibyaha ngiye mbona umusaruro mwinshi ibiterane byinshi abantu bakihana abasahuye bateye bakavuga ati twasahuye ibi biki n'ibiki ngiye mbona umusaruro wo gukomeza abantu bacitse ku icumu bafite ibikomere bikomeye bakumva njye ibintu byambayeho tirere twebwe twaranahunze maze nta n'amahirwe atugeze ku mutwe noneho urakizera Imana nzakomeza nyizere bakumva bagahinduka abandi baravuze ati ntituzasubira no muri izo nsengero zuzuye abicanyi bafite ibikomere byinshi nkabwirana ariko mugire abagome babishe ugire no kuzinuka Imana yakurengeye ukaburiho none urayihunze uyegera ahubwo ubwo se umumaro wawe ntabwo Imana yaraturinze ngo tuyihagarare tubere isi umunyu tubere u Rwanda umunyu rero kubabarira byanzaniye nabibonye nk'umugisha mwinshi ngira ubuhamya bwinshi buba burebure ariko tuba dukwiye kugira naho tugarukiriza yenda tukazakomeza n'ubutaha yego ariko reka mvuge kantu gatoya mu bintu byo kubabarira umumaro byangiriye njyewe narabohotse numva abantu bose ntibatwishe nyemerera mama mbere y'uko tugera ku kubabarira hari umushobora kwibaza ati se babana wasize mu nzu byarangiye gute kurumva wageze aho guhora wumva umwana arira bigira aho kubyakira biranga ariko Imana izana umucyo urarokoka babana byarangiye gute umugabo byarangiye gute umugabo nyuma yaho nyine twarabanye tubana neza numva rwose kandi nishimiye nk'umuntu twabanye muri ibyo bibazo byose azi ingorane ubwo imiryango yacu na wa mukuru wanjye yarapfuye n'iwacu bose barapfa umwe mwari muturanye mutwe duturanye urumva nyine nanjye bishe sinapfa ubwo we nyine yaramwisha yitagenda nawe yasize abana babiri hanyuma rero njyewe tugumana wa mugabo wanjye bigeze 9-7 umugabo wanjye barapfuye reba isi barapfuye ndavuga se mana we ngo nyine nyuma yaho kandi twe tumaze kubyara nyuma ya jenoside yazize uburwayi busanzwe baramugonze nyuma ya jenoside nyine irangiye hari akantu bamaze kunyica banyishe ndi nihisha ahantu meze nabi nko mu byumwe nko mu minsi nk'itanu banyishe nakiriye inkuru yuko mukuru wanjye nawe ahantu yari ari bamwishe bambwira kandi yuko iwacu hose nta muntu wasigaye ba marume ba data wacu ba masenge imiryango yose yashize
ngira imana imana we imiryango yose yashize uransize ndabwira imana yenda nzagundinze ngo nzagukorera ariko mbabarira ikintu kitwa kubyara ugihagarike sinzongere kubyara nzabyara se ngo mama aze kumpemba nzabyara se mukuru wanjye aze kundeba nzabyara se mbona umuntu wo muri famiye uhinguka ariko maze kuvuga iryo sengesho ngira umwuka wera rero muhita numva umwuka ijwi nanone ariko usenze nabi ndongera nisubiraho ndavuga nti Yesu nibyo nifuzaga ariko bizaba uko ushaka wowe ntibizaba uko nshaka mu kintu rero cy'igitangaza cyabaye uko kuntu natashye ngera mu rugo meze gutyo nageze mu rugo mu kwezi kwa gatanu subira ku mu rugo kwezi kwa gatanu mara ukwezi kwa gatandatu nabo n'icyo gitero kiza kimbura hari mu kwa gatanu gushira mu kwa gatandatu mu kwa karindwi nahise ntwita imana ntwita jado niyo mpamvu tumubyaye nahise mwita sinzabyibagirwa nashaka kuvuga iki nashaka kuvuga ko ntazibagirwa imbaraga z'imana n'ibitangaza by'imana nabo ndavuga nti nubwo amagendera nari mabi wa mwana we uri sinzabyibagirwa nshingiye nagutwitiye nta buzima nta mve uri sinzabyibagirwa kandi ndashimira imana ko sinzabyibagirwa yabaye sinzabyibagirwa ku bitangaza by'imana harya nyine ubyara abana ukabona amazina wabise ntajyanye n'ibintu bakora ariko sinzabyibagirwa yabaye sinzabyibagirwa arafasha mbambona birimo abirimo mani mukomereza amaboko n'ukuri rero ubwo wa muntu wa mukuru we rero niwe wari uriho muri jenoside yego araho umusore uraho upuze rwose mwiza w'imfura mani yampaye abana beza mani ishimwe batamba bazabatankomeretsa batanu mbese ni ukubasengera ngo imana ibarinde umubi ariko ibindi byose ubwo rero uwo bosco arahari na jado nyuma ya jado nabyaye nyine uriya pasiteri twita Eliezeri mba numva amazina mwara yahimye ngo ni basinza ubundi ngo ni ba eri Eliezeri eri nibo bayatubwira tukayafata gutyo nyine hanyuma rero hari na Yosuwa hari na Preze abana barahari kandi bameze neza rero nyuma yaho nyine urumva nyine njye numvaga nangeze ahantu mvuga ngo reka mvuge gatoya ku nyungu z'ukuntu kubera kwiyakira no kubabarira abantu ndeba Satani washutse abantu ikintu cya mbere ubwo urumva naje gupfusha umugabo wa mugabo wanjye yahise yaratashye abantu b'imana barantabara abantu b'imana bakavuga ati yo bitangaza umva barantabara muri abo bana bajya barimo bene wacu ntibabaga barenze batatu cyangwa bane niyo mpamvu Yesu yaravuze ngo murwanye uruhande niba bishoboka mubane n'abantu bose amahoro numvise ngize icyifuzo cyo gukomeza kubana n'abantu amahoro kuba umunyu umwe twatangiriyeho yego mpagarire Imana ariko n'abantu nibandiye bababone ko ndi umucyo ndi umuntu wabagira umumaro ntabwo numvaga ngiye kuba Imana yaravuzeho ibyo bintu byose nta stress nta kindi kintu kindi cyo kunyanduza barantabaye bamba hafi baranshyigikira mbona umumaro wo kwitoro ry'Imana mbona umumaro wo kubana n'abantu bose amahoro nyuma y'icyo gihe nabwo naje no gukora ubukwe mfite umutware wa kabiri
naje gukora ubukwe bwiza kandi buri mu Imana muhe mwaka 1999 99 nibwo nashyingiwe n'uwo mutware wanjye wa kabiri ubwo arashize imyaka ibiri wa mbere atashye arashize imyaka wa mbere atashye mu by'ukuri mu buryo bwa rusange bwo muri ubu buzima bw'ibintu byatubayeho wabonaga bitashoboka abantu bari bagifite ibikomere byinshi ariko njyewe agakiza kaba muri jyewe nyine kwakurira kubera nta bintu by'amoko nta biki nuko mana nihereye umutware twarusenga turabana turashyingirwa kandi twabanye intambara itaje ntabwo yari umuntu wacitse ku icumu muri make ubwo twari duhuje amoko icyo gihe byari ibintu bikomeye na gacaca zari zitaraba ngo umenye ngo uyu muntu ni umwere abantu bose wabonaga barakoze jenoside ariko mbona ibimenyetso bihagije by'uko Imana impaye icyerekezo cyo gushyingirwa bihagije kuko nabwiraga Imana ibikomere nagize nta mugabo babara atagira umugabo ujya kunsasa kantesha umutwe abana banjye bagata umutwe nyongera umubabaro ukanya nkagira umubabaro babara ngo ukorere nzajye mu ijuru ariko Imana nyine mbona ko inzira zayo ishima ko nshaka ntabwo ati ndashaka kunkorera nta yisuzuguriro ufite kuko ufite umurimo ukomeye rero narashyingiwe kandi ibikomere byose natinyaga yuko bizaba iwacu nta byabaye Imana yarabiturinze abahungu banjye bakunda papa ku rwego papa wabo nawe ababwa ati ba grand frère ni ba bana badashobora kwambara inkweto ya papa yahengamize ko inkweto z'abapastoro n'amaguru ni iki ziba zarahenga ntibishoboka ingendo nyinshi turashimira Imana twungutse ibintu byinshi kubwo kubana n'abantu amahoro Yesu yadukije ibikomere nifuzaga rero ko nasoreza aha ariko tukabwira abantu yuko Yesu ni wo muri bikomere kandi bigakunda buriya nubwo tubwira abantu ngo nibahumure ntabwo amagambo yacu nayo ni meza ariko akwiriye izindi mbaraga ziyaherekeza imbaraga z'amasengesho gusengera aba bantu bagifite ibikomere batariyakira rwose reka nkubwire rimwe navuze ubutumwa iwacu ntabwo ubuhamya mvuga ukuntu nababariye abantu kandi ko Imana ijambo ry'Imana rega Yesu niwe ubidusaba aravuga atumva niba mushaka ko bababarira namba rega twese isi yose turabana b'Imana turi abantu b'Imana iyo rero kuko ariyo turi nishaka ko tubabarira kuko rero abitwifuzaho biratugora ariko ajyana dushoboza uyu bisabye Imana ukabwira ati Imana byarananiye bimwe nuko mvuga ubutumwa mbwira abantu ukuntu tugomba kubabarira abantu tukabana amahoro tugasangira tugashyigikirana kuko buri muntu wese akeneye mugenzi we nta muntu uzabaho wenyine nta bwoko buzaba mu isi bwonyine buri muntu akeneye mugenzi we wabyanga wabyemera niko bimeze nudakenera ko umuntu akubera umugabo cyangwa akubera umugore uzakenera ko n'umukozi aza akagutekera kandi azabiteye ku biki abantu mu by'ukuri Imana ikeneye ko tubana n'abantu amahoro uwo muntu rero abo bantu rero baragifite mvuga ubutumwa rero ariko abantu bafite ibikomere umwa abararakara bagira umujinya maze kubabwira bati koko atubwire ngo tujye kubabarira ubwo agashyiraho n'ibitutsi nubwo ari umukirisitu agashyiraho n'ibitutsi titudududu ati tubababarire badusabye imbabazi batubwiye baduhisha amakuru batumaza ubuze ndagenda mbayeho njyenyine ntaragiraga famiye ubuse ndabyara singira nsura sinajyaga famiye abana bararakara
barataha baravuga ati wa mumpa nkamukumbitira mu muhanda kandi akagore kikize ngo nikabitangaza ngo nitubabarire ngo bari ariko uko yakundaga kuba mu rusengero agenda afatwa aravuga ati ariko uriya mugore nubwo namututse ibintu yabwiye ndabona ari byo ngo atangira kugenda yiga yayigenzura atangira kwinginga imana wankijije wankirije umutima mana wankijije ibi bikomere nuko atangira ubwo rero yabimbwiye yarakize ambwa ati naragututse ariko warakoze wangiriye neza wangiriye neza nahise ntangira urugendo avuga se ko ijuru ndajyamo ni iryaye mfite umutima umeze gutya rero nabwiraga bene wacu bagifite ibikomere bataragiriza imbaraga zo kubirenga ko Yesu yabakiza hari imbaraga z'Imana zabomora kandi bakaruhuka bakaruhuka njyewe iyo nabyaye urumva nkibyara se nkibyara umwana wanjye muto afite 16 ni bucuro yego nkibyara nuko nubwo mama atarahari ngo ampembe abantu b'Imana barampembe nka mwanido urumva bakazinzanira bakanzanira isuka nkagenda nkayishima no mu byago no mu byiza akiye mbona abantu b'Imana nkaruhuka tukasenga bakambwira ati turagukunda nkabye nanjye ndabakunda nibyo bintu Imana idushakaho nayo misiyo nshaka guha isi yose yego ko tugomba kuba umunyu kuva 9:5 Imana yantegetse dufite abantu twasenganaga Imana idutegeka gusengera itoro n'igihugu nta kindi kivuzo ngira mu buzima bwanjye nsengera itoro ngasengera igihugu buriya ntiwatinya ko iyo twakiraga ubuhanuzi buvuga ibintu bye ngo igihugu ngo ibi n'ibi ntibi nuko itagenda nkabwa nti ngenda uwo munyu w'isi mpagara igihugu cyanjye kandi n'isi turayisengera uwo ni wo mumaro w'itorero reka ngarukire aha ngaha imana ibahe umugisha amen navuga ibintu byinshi imana yarabimpaye amen ariko reka tugarukire aha yego imana ibahe umugisha mbere y'uko tugana ku musozo nyuma y'imyaka 2 umutware wa mbere yitahiye imana imuhamagaye imyaka 2 gusa mama ukongera kukubaka hamwe ushobora kwibaza kuko muri biriya bihe mpamvu iki kibazo nyibajije ndabizi ko hari umuntu ushobora kukibaza mu bakurikiye ikiganiro hari umuntu twaganiriye nawe aratubwira ati ntabwo byari byoroshye ati we yagize nyuma y'umwaka umwe 95 umugabo we yitabye Imana nyine nawe ahita nyuma y'umwaka umwe gusa akora ubukwe n'undi ariko utari mu bahigwaga ati ubukwe bwanjye mbanze kubuzamo neza kuko icyo gihe nk'uko nawe umaze kubitubwira nta byari biramenyekana ngo uyu nguyu ntiyakoze jenoside iyo ntiyayikoze banga kubutaha neza ati bwabere mu gipangi wacu kuko abandi bose nabatumye banga kuza mama wari wizeye ko nyuma y'imyaka 2 ibintu bimeze nk'aho bitari byajya no ku murongo neza imbaraga wari ufite zari zimeze zite imbaraga zo zari zihari ariko ntibya nubwo imbaraga zaba zihari ntibivuga ko ibyo turwana nabyo bitari bihari ntibidutera isoni ntibidutera ipfunwe byari bihari ariko njyewe reka mvuge nk'umuntu ubwira abitorero nubwo abantu benshi baduteze amatwi yego ingeri zitandukanye njyewe Imana yatangiye twebwe tuvugana n'Imana nubwo hariho abayobe benshi b'abahanuzi bavuga ngo ba Imana yavuze itavuze n'abahakana ko itavuga n'abahakana ko itavuga ariko njyewe ndahamya ko Imana ivuga kuko yavuganye nanjye abantu batangiye kwerekwa ubukwe bwanjye turi ku kiriyo batinya kubimbwira hashize nk'ukwezi atangiye kwakira ubutumwa bumbwira ko babonye nk'urubukwe ntangira kwishima ko nanjye ngiye gupfa
yarangwa nkavuga nti nubukwe bwo mwijuru ntangira kwishima ko nanye ngiye gutaha ndavuga nti mana kabisa wabo bikoze ibyo gutegeza ngo abana bazakura bate sinari nkibiteye ndavuga nti ngiye unkuye mwisi nkabona mbonye ubugingo wabunkoreye uzabarera nawe nyine ubwo nawe uzabarera nyine nkuko nabandi bose babaho ariko abantu bakambwira ati ntabwo ari ubukwe bwo mwijuru twabonaga umugabo nkabatuka nkavuga nti mana sinjya ntukana ariko aba bantu reka mbatuke mbakange batazongera no kunyurira ubu nta kindi mubona mw'abapfakazi uyu mwanya ntanu meza ngarashyira mutangiye kunsoma mw'umugabo ubu ntimurebe ikibazo mfite muransoma mw'umugabo gusa ariko mu by'ukuri icyo gihe nari mfite imyaka 33 icyo gihe rero wageraga ngo mfite nk'imyaka 25 iyo wandebaga wabonaga n'agataye n'akabiri kakiri gato wabonaga mfite nk'imyaka 25 noneho abantu batangira kubanura barahanura barerekwa najya gusenga batukwe najya ku musozi batukwe nasenga itatu noneho bamwe ndarabarakira ngezeho sinaba nkiraka ndavuga nzareba aho bizaca ntagiye gutuma ninjira mu bintu noneho byaje kugeraho ntangiye kubera abantu babimbwiraga ntangiye kubona ko bizashoboka nkabona abashumba baruse umushumba akambwira ati mve no muri biro baramanuriye no muri biro hari igihe nahuriye no twagiye ahantu gusengera abapasiteri mu icyaso uriya musaza hari umusaza witwa Gasana wakoraga muri biro ariko yari na data wacu mu muryango arambwira tuzi ukuntu narose ni ati narose turi mu bukwe bwawe twabushyigiye ndavuga ni kandi musibye nawe ndamutuka ndamubwira nabi se ndavuga nti yewe ni mushumba ntabwo nyine ibintu byemerwa bisohoye reka tubitege amaso ati nyine tubwo niba ari imana bizaba noneho ntangira kubaza imana ntibiko ibintu uri kuvuga ni ibiki njye nayo koko urashaka ko nzongera gushaka kabiri nkajya nyibwira nti wowe runaka yashatse kabiri wowe nyibaza afite runaka yashatse kabiri kandi avuga ko yakirijwe ntuhore ibibazo afite abana batangiye kwanga se umugabo umugabo atangiye gushwana n'umugabo iyi ntabwo ari nkayibwa nti ubugingo bwanjye warabubuze ngo ubumbe wambaruka ukanyera amafaranga nkitungira abana nkirera abana ko numva ngiye gukora imirimo yanjye n'iyo umugabo wanjye ariko ubwo muri make byaje kurangira bibaye ntibyabaye gute rero ubwo twarasenganaga muri gurupe ariko amaso yanjye ntiyarishwi kubera rero ukuntu nivugira ubutumwa nabonaga abantu bose bankunda ubu abantu baranankunda ntugire ngo abantu banyanga ni bake nanjye ndimo ndagukunda barahari ariko ntabwo ukundwa n'ubuze ariko nkubwira abantu banyanga ni bake noneho ubu rero barankunda nkabona n'ibiryo abantu dusengana nyine ukwanga zanshake nzamubwira ibyiza byawe gukunde noneho rero umugabo akajya ankunda ariko muri ba bantu bake twari tugisenga ubutayu batanu batandatu bagiye mu butayu urumva ntitwajyaga gusenga turi nk'abakobwa gusa cyangwa abagore gusa twabaga turi kumwe nk'abagabo babiri batatu tukaba turi kumwe mu mavuga nubwo twatuga wakaba andi hafi gutya nuko nyine akankunda ariko ngiye nkabona n'ibyo kudusengana ubwo rero nyine byaje kugera ku rwego we amamagara arambwira ati mfite ikibazo ndi gusengera ndagira ngo nyugure nawe ugisengere anisawa arambwira ati rero ndumva ari umuntu twafatanya kubaka urugo nti ati ndumva ari umuntu twafatanya kubaka urugo reka nkubwire nahise numva umugongo ugudutse numva umubiri wanjye wose urakonje numva imbaraga zindi ziramfashe numva ijwi muri jyewe muri jye rimbwira ngo he ngo wumve ko yamaga ndavuga se kuki ngize ikibazo umuntu nkanjye iyi ni inkuru yangira gutya numva mu mutima ijwi rimbwiye ngumva ngumve ko atari amagambo y'umwana w'umuntu noneho ndembeshwa ahubwo noneho ko ushobora kuba ari ubushake bw'imana ndavuga ndetse imana
ndataha arambwira ati se ubyakira ute ndavuga nti nuva mpuye n'imanuka mu matwi yanjye sengera nitaye arasengera ndataha ariko ntaha muhishe nyine ikibazo nagize kuko nabwiye imana nabwiye nti sinshaka umuntu uzaza ngo ambwire ngo nabirose ni runaka sinshaka ijwi nawe ni umuhanuzi ariko ntiyegeze ambwira ati imana yarambwiye ngo tuzabane ni urukundo gusa rwamufashe none uko navuze ngo sinshaka umuntu uzabihanura nta nzozi nta yerekwa nta nzozi ndayibwira nti Yesu kuko ejo havutse ikibazo njyaga ngo ntibarako babe wambeshye noneho nzareba ukuntu azabimbaza ntuzabimbaza we nzamuhakanira muca amazi nuko mba mfashwe ntyo rero ndataha ntandwaye ndagenda avuga se kubona afashwe n'imbaraga ndagira nte ndavuga nti ese ibintu byatuma ubundi uyu mugabo tubana ni ibihe byatuma tutabana ni ibihe nabyo ni ubuhamya bukomeye nsanga ibintu byatuma tutabana ni ibi bintu nyine by'amoko yo mu Rwanda ndavuga n'ibindi bintu twatuma tutabana se yari afite amafaranga ariko numvaga yo nkeneye nta sinayabonaga yari afite akazi yubaka ndavuga n'ibindi byatuma tutabana se mbona byose ni iby'umubiri ndavuga se ibi byose ibi byose ni iby'umubiri ndetse ndafata ibyo mu mubiri byose mbishyire imana ngo mbishyire mu mwuka nizi byatuma mwemera n'ibi twarasenganye turaziranye arakijijwe ubuhamya bwe n'ubuzima ndavuga ndetse imana yanjye ubu ndakora iki ndavuga nti imana bimeze bite imana ituma umupira uri mu kibuga ntushaka uwukine ntutawukina nta kibazo nta mbaraga ngushyiraho cyo nzi cyo nuko nshaka kunkorera ndafite igisuzuguriro ni wo mugambi wanjye ndavuga nti ubu nzabibwira bene wacu ngo iki nzabitangira nzabihingutsa ntangiye ibyo ngibyo numva umwuka urarambwira atari ko abantu cyagiye bagutema haragutabaye cyagiye uri mu mazi haragukuyemo cyagiye baguhisha mu nzu haragukuyemo ndavuga nti yewe ni koko ni Yesu we ntibo rero uyu mugabo ntinemeye Yesu mwemeye muri uyu mugabo nuko byangendekeye ndavuga nti kandi umuntu uzaza kumbaza ati urasubiriye wataye umutwe nta bwenge ugira ibyo ukora urimo ni ibiki nzamaza se witeguye gutunga urugo rwanjye imyaka ingahe biteguye aba bana banjye nanjye mfata ibyemezo ngende ubu mfata ibyemezo nuko byarangiye dukoze ubukwe kandi igikuru ni uko izo mpungenge zose nari mfite mpande ari nari tubanye imyaka gusa si 20 bingana mu by'ukuri rero turashimira imana umuryango wacu turiyicara tugasenga imana sata agafata gitari pasiteri agafata bibiri mutwara wa nyine n'umupasiteri agafata bibiri imwe iteraniro riba ari nanjye mba ndi umudiyakoni ndaho ngafata igiturisho tukaririmba tugasenga tukuzura umwuka wera mana duha urugo rwiza mana ibahe umugisha reka tugane ku musozo nanjye ndize nongeye kumva imana ihindukiza ibintu bikaba ukundi kuntu ngiye kumva imana isohora mu rupfu ikare mu buzima kandi bigakunda ibikomere byo ibintu byabaye bitera ibikomere by'inyuma ndetse n'iby'imbere ariko iby'imbere akenshi nibyo biba bikomeye cyane kuko bitagaragara no gukira kwabyo biragoye gukira byaje kumera bite kugira ngo dufashe umuntu uri kutwumva uyu munsi ariko gukira kirwana nabyo n'uyu munsi bikomere by'imbere biba bikomeye cyane kuko byo nk'uko nimbivuze ntibigaragara hari umuntu ushobora kuba akiri kurwana nabyo n'uyu munsi murakoze furanafashije nahoze nshaka gutanga nimero za telefone kugira ngo abantu bakeneye inama bakeneye amasengesho bakeneye kubaza babone uko babaze kuko uyu mwanya ntabwo byashoboka turaza kuzitanga nyuma turaza kuzitanga ariko njyewe numva cyangwa uko byangendekeye Yesu utuye muri njye nakiriye niwe wabirangije ijambo ry'imana nasomaga ijambo ry'imana bikanyereka abatubangirije ibibazo bahuye nabyo
akanyereka uburyo bagiye bababarira kugira ngo babohoke. Imana rero ni iya mbere kuyigira iya mbere mu mutima wawe ikagukiza cyane wowe kwimenya ko ubwo ugifite ibyo bikomere hanyuma ushobora kwegera abantu bakize ibyo bikomere bakagufasha bamufasha uwo muntu ariko cyane ahubwo yisengeye kwisengera akavuga ati Imana ndarwaye mfite ikibazo ariko hari abantu numvise wakijije nanjye wankize Imana ifite umuti Imana ifite umuti kuko nibyo natangiye mvuga mu by'ukuri muri uyu mubiri kubwira umuntu ngo rwose ngo humura nta kintu umuntu aguhaye reka humura ese nk'ubwo nk'icyo gihe napfushaga umugabo uwo bari kumbwira ngo ni nk'umure gute ikamfataho niyo bivuza ahubwo babimpuhuye ariko nabwiye Yesu ni Yesu urabyemeye ngo nibi bimbeho na wa mugabo uramutwaye waruntunze nsigaye ndi ikimuga nsigaranye abantu nibyo shimye bikomere biracyajojoba umugabo uramutwaye aba famiye zose zaragiye nta muntu wo guhamagara ariko nkavuga ariko Yesu urabaruta bose no mu rupfu rw'umugabo niko nabwiye abantu bampaye ijambo ndavuga ni uyu mugabo ni Imana yari yaramumpaye ni nayo imwishubije ngiye nsigaranye na Yesu ari mu ruhande rwanjye nzabura igitenge nkuko nawe ukibura ufite umugabo nzabura ibiryo nkuko namwe mu burara muri kumwe ni kandi Imana kuva iri mu ruhande rwanjye nta mubisha ni ukuri muri Yesu iyo wizeye Imana ukayiha ubutware urabishoboye buriya Imana irabishoboye kuguha inshuti Imana itanga ababyeyi Imana itanga umuryango Imana itanga abantu bakurutira abasaza bawe mu mana birimo kuko gye byo narabibonye ariko byose ni ukwigira iya mbere ukabisaba ukayereka ko ufite ikibazo kandi ukeneye gukira uretse n'ibikomere indwara zose Yesu arazikiza turamwizeye turamwiringiye n'ubwo jambo nabwira abantu amen hari aho tubyiye wabashije kujya muri gereza kubareba ubwabyo byari byoroshye cyangwa byasabye kubanza gutera ya ntambwe cyangwa urugendo rwo kubabarira kugira ngo ubashe kubasanga bakumve cyane ko hari n'aba bakureba ipfunwe rikabica badashaka no kukubona ubigenda mute biba bisaba kuba wa byagenze neza kubera ko icyo gihe ari korari nabagamo naranayiyoboraga ariko hari murambi yo kujya i Nyamagabe yitwa Himbazwa Mwami ari umuyobozi wayo kandi twari dufite amavuta menshi icyo gihe rero badutumiraga kujya kuririmbayo ngo rero sinari jyenyine nkagenda tukagenda twahagera nyine tukaririmba akaza kuvuga ati bitangaza rero naza atanga ubuhamya umwuka agakora pe umwuka agakora n'ubu hari abantu tujya duhura ati turakwibuka badusuye muri gereza nuko nta bwoba na buke nari mfite ubwoba se buvuye no muri bya bindi narakize njyewe mba numva ndi mu maboko ya Yesu imyaka turamye si uko ibyaduze bitari bihari ariko imbaraga z'Imana Imana ikidufiteho umugambi niba ufite umugambi wo gukorera Imana nta kintu cyapfa kukugira gicya kupfaho tuzapfa igihe nikigera ariko kitaragera nk'uko aba yaragiye ari njye nta bwoba wapi ntabwo pe ntabwo iyo ndi mu ijambo ry'Imana mpagaze impamya Yesu mbarumva nubwo wagira utya nagenda nseka wanagenda nishimye ntabwo nigeze mpura mu ivugabutumwa ryanjye n'ibindi bikomere bindi oya nabonaga Imana yarampaye uburinzi ubutware bwo kuvuga abantu bakemera kandi bakumva kandi bagahinduka amen Imana iguha umugisha twizera ko umuntu wese wadukurikiye twatangiranye kuvuhamya butangiye kugeza busoje urize
ndakubabwira ngo ntabwo dukora ikiganiro nk'imyidagaduro ahubwo tugikora kugira ngo ukureme isomo wige kandi ukunda Imana muri wowe niba usanzwe uyikunda uyikunde biruseho niba utajya guyikunda uheraho ngaho nyine umaze kumva icyo kiganiro uyikunde kuko ni Imana Imana ibasha gukora mama urugendo rwo gukira ibikomere ndetse no kubabarira ni ndagira ngo ugire inama umuntu bizembogamizi umuntu ashobora kugira zigatuma atinda kubabarira ndetse agatinda no gukira ibikomere kugira ngo izo mbogamizi ukiri muri urwo rugendo aze kureba ko nawe ashobora kubazira za kubera imbogamizi zo kudakira ibikomere ni nyinshi kuko ubu kireba umuntu ukamurebera muri bya bindi bya cyagi ntushobora kumubona nk'uwakugira umumaro kandi nibyo navugaga nkavuga ngo uriya Imana umuntu wese akeneye undi umuntu wese akeneye umuntu umuba hafi izi mbogamizi zagiye zituma abakobwa benshi badashaka hari umudamu umwe wari inshuti yanjye wari waracitse ku icumu noneho njye nshyingiye warambwiye ati bitangate ibyo ni ibintu byawe njyewe no ariko twasenga Imana ikamubwira ngo imukoreye ubukwe si byo akambwira ati kuki Imana imbwira ngo imukoreye ubukwe ntibube kuki bitinda noneho nkamubaza ntese Imana iguhaye umugabo uyu n'uyu bamwe ati reka ati irabizi ko njye ntabishobora ati rwose izampe uwo duhuje ati bitanga ati ibyo ni ibyawe ntabwo ari ibyanjye ese wari ukomeze utegereze dukomeze dusenga umugore abaho umugabo yanga kuza kubera iki yatambitsemo akagozi imbere y'Imana njyewe uyu mugabo simushaka kubera ubwoko ubu n'ubu njyewe ndashaka umugabo umeze gutya Imana rero ubundi twebwe ntabwo dutegeka Imana ahubwo turayisaba ariko ntituyitegeka ni uko iyo uyisabye ni umubyeyi iguhitiramo ibizakugira umumaro ubwo rero amasezerano yari yaraparitse rero cyaje kugera ategereza umugabo aramubona yewe akajya ngo ati ku imyaka yo gushaka igiye kurangira kandi yaramaze kugera yarasigaranye umwana rwose amaze kuba inkumi nuko asaba kubona umugabo aramukunda nuko umugabo aramukunda aramubwira ati rwose ndashaka ko tuzabana umugabo rwose umeze neza afite ubushobozi umukozi w'imana nawe wagize ibibazo byo gupfusha umugore urimo yamurataga yasaga naho amuruta nuko arahamubwira ngo ati bitanga ati tuzi ko ugiye gushyingirwa ati na bya bindi nakubwiraga nabivuyemo byose ati ngiye gushyingirwa kandi umugabo tugiye kubana ati ni wa wundi nari nanangaga ndavuga nti kare kose si wowe witinjije amasezerano ati yewe kandi bameze neza bafite urugo rwiza turahura akavuga ati mbega bitangaza ati imboga zibona abana rero ni ukuri ni uko tutabibwira abantu ngo babyemere ariko buriya Yesu yakubakiye yaguhaye inshuti yaguhaye abantu rwose bigenda neza rero iyo utariyakira ufite ibyo bikomere abasore banze gushaka ababyeyi babujije abana gushaka ntekereza nyamwivuga butumwa ahantu nsanga ntanga ubuhamya mvuga ukuntu ntanga ubuhamya abapasitori babaga aho bicaye bakakubita hariya hari hari umupasiteri w'umushumba wangiye umwana we gushyingirwa avuga ati ntabwo buriya bwo kushobora kutuzana mu muryango umwana umuhungu akavuga ati si papa waretse nk'ishyingirwa ari umushumba w'itorero kuriya mukobwa mukunda ati buriya bwo ntiburiya natwinjira mu muryango kirazira ntibishoboka
umukagakobwa karaho nyine kari karacize ku icumu katagira muryango katagira iki ariko ni nakuka ahantu muri karitsiye baziranye bose ariko uwo muhungu agakunda uwo mukobwa iwabo baranze imana impuru turahano ndagenda ne ni cyango goreka mpavuge nari nagiye ndakora sindavuga paruwase nari ndi ndavuga iyo ndi ndeba abantu gutyaho rero ugira ngo bancometse ndavuga twashoje umushumba ahamagara mugenzi watuzi ko nsubiye ku gice ndumva pasite kwigira umubatizo nsubiye ku gice ngiye kwigira umubatizo ndatsinzwe pe tamoko yaranyishe aragenda ahamagara umuhungu we arambwira ati mwana wa tegura ubukwe bwawe mbivuyemo nihane tegura ubukwe bwawe abo bana barankunda uwo mukobwa nyamwe ati wanyubakiye urugo ndetse bakarira iyo utarakira rero ubonye urwo rugo rw'abo bana ukabona ukuntu baryoshye ukabona ukuntu babyibushye ukabona ukuntu bishimye satani yangije abantu satani yahemukiye imiryango ndambwira abantu ababyeyi mwaretse abana bagashyingirwa yayivuganye avuga ibintu byinshi najyaga mbona muri famiye z'iwacu nkabona ukuntu abagabo bakubita abagore ntibabaga se barashatse bene wabo nsanga umugore ahora yahukana arahora yikoreye intuza ubu se abashatse bene wabo n'amadevorose ariho muri iki gihugu ariko wahura n'umuntu washatse wasenze imana ariko se dufite abantu benshi bahuye n'ibibazo banga ko bashaka banga ko bubaka umuntu akavuga ati iriya famiye sinayinjiramo kandi wasanga kera ugiye gushyingirwa niba bari kuzakuzana inywerano itubutse bari kuzafata n'umwana wawe neza ku buryo urugo ruba rwiza ukabaryohera rero mu by'ukuri ibikomere ni byinshi bikubuza inshuti bikubuza umugisha bigutuma uhora wigunze bituma ugenda wikinga bariya boya bariya bwoko bumeze gutya hoya ubwoko umuntu wabaye icyaremwe gishya arahinduka arahinduka akaba umuntu mwiza abantu rero batarakira ibikomere ingaruka zo ni nyinshi ariko tugiye kubasengera imana kugira ngo imana bakirize imitima imana ishimwe imana iguhe umugisha cyane twumvise imana twumvise gukora kw'imana twumvise uburyo imana ikura mu rupfu igatanga ubuzima twumvise uburyo imana ishobora kurinda umuntu ariko ifite impamvu itumye imurinda mama imana iguhe umugisha cyane turanezerewe cyane kandi by'umwihariko njye nshimye imana yaguhaye imbaraga zo gukomera biragoye hari abo byananiye na n'ubu ngubu ariko ntekereza ko imana yaguhaye izo mbaraga kugira ngo ujye uzifashisha abandi nk'uku nguku kandi warakoze kuyumvira no kwemera gufashisha abandi ibyo yaguhaye hari umugisha hari ingororano njye ndabyizera hari ingororano ku mana ujye wumva ariko icyagutandukanya n'urukundo rwa kirisito ntacyo pe ntacyo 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 ntagihari ntakiriho ntakizaza feri ya mbere ni kanani mu ijoro tuzagerayo n'ibikomere n'inkovu ariko tuzagerayo reka dusoze dusenga turasenga mu buryo butandukanye ariko mu isengesho rimwe hari abagifite ibikomere na n'ubu bakiri mu rugendo rubabereye rurerure kugira ngo bikire hari abakiri mu rugendo rwo kubabarira narwo ruracyababereye rurerure abantu nabo bakeneye imbaraga z'amasengesho hanyuma kandi mu gihugu cyacu turacyari mu rugendo rwo kwiyubaka ndetse no kunga ubumwe nk'abanyarwanda dukora icyo dushoboye ariko nemera ko n'isengesho naryo turyongeyeho rigira icyo rikora kugira ngo imana ikomeze itugirire neza ubwo byose urabikubira mu isengesho rimwe dusoza ubuhamya bwacu ariko mbere ko dusenga nakubajije twaganiriye ariko hari icyo ushobora kuba nta kubajije uvuga uti iki ngiki nubwo utakimbaje ariko
abana b'Imana abantu b'Imana bagisigarane muri iki gihe cyo kwibuka hanyuma urasoza n'isengesho dusoze. Twavuze ibintu byinshi cyane uko mu by'ukuri tujya gusenga ariko icyo twabwira abantu bose baduteze amatwi twababwira yuko hari imbaraga z'Imana hari inkunga ikomeye erega buriya Imana ikoresha n'abantu ibintu byinshi dukeneye dushobora kubibona mu bandi bantu bagenzi bacu numva twahuriza hamwe ikintu cyo kubaka igihugu duhuza umutima tubana twihanganirana kuko ntawe ari umunyambaraga none umwe aba yazigize undi yagize intege nke ariko iyo bababiri barutumwe kandi ngo iyo umwe aguye undi aramubyutsa numva mu rwego rwo kwiyubaka twubaka imitima yacu twubaka n'igihugu twashakisha n'iyo nzira y'ubumwe n'ubwiyunge ryo kwiyunga u Rwanda bakiyunga n'abahemukiye abantu bagatinyuka bagatera intambwe bakabegera mu cyunamo icyo hari icyunamo kimwe sindi kwibuka umwaka wacyo negeze numva imbaraga kuko njye mu cyunamo ndakora cyane insengero zacu mu matorero mu biganiro hirya no hino ndakora cyane ariko uwo mwaka nabwiye abantu nari kubunda abantu nubwo tubwira abantu ngo nibababarire mwebwe abakwiriye imbabazi nta kintu mukwiye gukora ese ubwo uyu muntu arakira igikomere ate wowe wibereye kumwe n'abana bawe n'umuryango wawe wari wenyine ntiwamusuye ntiwamwegereye ntiwamushyiriye n'isukari ntiwamuganirije ntiwamubaye bugufi ubwo ubundi uriya muntu turavuga ngo nakire gute yenda wari kumufasha kugira ngo abana be babuze uko biga abawe bari kwiga mu bigo bihenze ese mwebwe nta ntambwe mwatera ngo twegere aba bantu bagifite bababaye ni ukuri iyo yihebye hari icyunamo kimwe cyegeze kiba iwanjye nshonje hari ubukene ngeze mu rusengero nanjye mbura umuntu kubera ko nshonje mbura umuntu ndababara abana banjye banza barigize ngo nahahamutse ariko mu by'ukuri nabwo bari kutubwira ngo polisi imezite ko duhumure uzanye ikize umpaye ikize ibigambo gusa ariko mu by'ukuri dukwiye kugira ikintu gikorwa yenda ufite ipfunwe bene wanyu erega buriya ipfunwe ry'icyaha ushobora kuba uri umwana iwanyu barakoze ibyaha ushobora kuba uri umugore umugabo yarakoze ibyawe ntabyo wakoze ushobora kuba muri famiye yanyu harimo abantu bakoze ibyo byaha ukabona ufite iryo pfunwe mushobora kuba muri n'ababyeyi abana banyu aribo babyishe ariko nimutere intambwe si umuntu nubwo tumubwira ngo njyewe nubwo mbabwira ngo nibababarire nibahumurike gute namwe n'aba bantu ubumwe n'ubwiyunge ntabwo bwashoboka umuntu wese adateye intambwe nabo nibatera intambwe mwitere intambwe ufite ibiryo nahe mugenzi we abantu bari kurira mu mazu amarira n'inzara byose birateranye nawe uri hariya ngo abantu ngo nibahumurike gute se ahumuze icyo kintu ubwo muri kucyumva abantu dukwiye gutera intambwe twese kugira ngo ubumwe n'ubwiyunge buboneke
abahemukiwe babone ko ko baba bagiriwe imbabazi bagiriwe neza bakunzwe gere n'ukuri kubera ukuntu abantu bankunze bakangira neza byarakizije igikomere mu byakizije igikomere cyane cyo cyari kirimo urabyaye uheze mu nzu nta muntu kugeraho imiryango yarashize uza amakuru yawe se wa mwabaturanye mwe mwahagurutse akora mu butunzi bwanyu aho umuntu murasengana mubana muri korali tawo ugaburira undi tawo uvuga tuyu muntu twamumarira iki turirimbe gusa abantu baba bakwiye kugira ikintu bakora abantu bakwiye kugira ikintu bakora leta yacu iragerageza ariko abaturanyi nibo bakwiye kubikorera abaturanyi babo abantu basengana bakwiye kubikorera abo basengana buri wese mu ruhande rwe ariko ibaze kwicara ukohereza message ko twifatanyije nawe muri iki gihe gikomeye message twifatanyije nawe muri iki gihe gikomeye gihe cy'umubabaro gihe cyatumye mubura abanyu muri mwenyine Imana bakomeze si uko ibyo birahagije byonyine kandi ugasanga uwo muntu ni wa muntu ufite amafaranga utari umukene yenda iyi mesaje ije ari iy'umukene cyangwa ukaba uyihaye yenda n'umukire mugenzi wawe ariko reba uyu muntu yohereje nde nibyo nakubwiye nababwiye nti ijambo pole mwihangane iyo bihuje n'uko ufite ikibazo biraguhura bwo n'ukura amarira akayakuriye yabaga ariko igikorwa tubahumurize ariko tunakore hagira ibikorwa tubahumurize rero tugira ibikorwa dukora by'urukundo rero urukundo si amagambo urukundo ni imirimo hanyuma tunabasengera urura muntu ni umusore ukamusengera ariko ukanakora mu gikapu ntazaseka ntazavuga ati imana ishimwe imana irangendereye n'imana nawe kandi ikaguha umugisha niho tuzaba tubaye umuntu urakoze kumva icyo kibazo aka kamere ntacyo nakavuze kandi hari igihe ntakavuga ariko ucyeka akantu nakabuze imana ibahe umugisha tugarukiraho reka dusenge noneho reka dusenge imana kandi nubwo tugiye gusenga ntabwo gusenga ari uyu munota gusa ngo ni ugukomeza iki kibazo tukagisengera aho kubonye uburyo bwo gusenga ugasengera ibyifuzo nk'utanze murimo gusenga ni muremure ni uguhozaho mana yacu mana yo kwizerwa mana ishobora byose mana yaremye ijuru n'isi imana yaturemye mu ishusho yayo imana yaturemye ifite umugambi mwiza wo kugendana natwe no kubana natwe urenye umwana w'umuntu wishimye kandi unejejwe n'uko uzabana nawe ariko habonetse umwanzi ugenda mutandukanya nawe ariko aya masaha turagushimiye kwabanye natwe muri ibi biganiro byose bimaze gutambuka ni byinshi Imana ariko umwuka wera aherekeze umwuka wera avomere umwuka wera yigishe umwuka wera ashoboze abantu umwuka wera umufasha umwuka wera muyobozi umwuka wera mujyanama yo ufasha abantu bawe dusengeye abanyarwanda dusengeye igihugu cyacu Imana turagisabira amahoro turagisabira ubumwe ngwino ugisane ibyasenyutse byose ubyubake imitima yasenyutse uyubake uyisane imitima igifite ibikomere imitima itarakira imitima yihebye imitima isuhuza umutima turayisengeye Imana ngo uyigenderere baryamye nijoro bagenderere bari mu nzira bagenda ubagenderere umwuka wera babashishe mu izina rya Yesu ubakize bikomere ukize imitima yabo dusengeye kandi abana b'umwami bahemutse mu izina rya Yesu
wabaha imitima mishya wabagenderera wabaha imitima isaba imbabazi wabaha umutima wihana kuko ijambo ryawe ridusaba kugira umwete wo kubana abantu bose amahoro tukabona kwezwa abantu bashaka kuza mu ijuru ariko mu by'ukuri baraca hehe n'imitima yuzuye ibyaha yuzuye ubugome yuzuye umubabaro ariko ibyo byose niwe wabikiza dukiriza igihugu dukirize abanyarwanda duha ubumwe mwami duhe guhuza umutima twubake rwose turaba twubakitse kandi imitima y'abanyarwanda mwami uyiha icyerekezo cyo kumenya ubumwe n'ubwiyunge uko bwagenda uyigishe umugisha bene data twabanye ubashyigikire uyu murimo bafite nawe ntuworoshye ubashyigikire kandi nabo bahe kunguka rwose nanjye mana turagiye gendana natwe kandi bikwiriye tutavuze ubiduhe nk'imana mu izina rya yesu amen.